tumaze iminsi twumva yuko Magare yaje mu kipe ya APR Athletics Club ariko ubuyobozi bwe butabizi twahiraga twumve nimba koko ayo makuru ari ukuri cyangwa se nimba nabyo bitari ukuri tubimenye ikiri ukuri nuko Magare mu atlete pro APR nkuko bivuze kuba araje rero abayobozi batabizi numva cyo bagisubiza korrelasiyo ye n'abayobozi be wifite nawizi kuba yuko muri atletisme ni imikino individuel umukinnyi ashobora kuba ari mu ikipe runaka nyuma y'igihe runaka bitewe n'amasezerano afite n'ikipe abamo akaba yasaba kujya mu yindi APR rero kugeza umunsi wa none abakinnyi basaba kuyizamo twashingira ko dukeneye mu buryo disipuline tukatwamwira ko ayizamo nta mukinnyi n'umwe uza muri APR atabisabye mu nyandiko icyo gihe rero tumusaba ngo niba arahuvuka wahuvuka nuvuga naho wakoreraga ubabasezera hanyuma ukakirwa mu ikipe ya APR rero iwacu Magare amaze igihe akorera muri APR ariko uyu mwaka nibwo twemere ko ya nta kibazo afite aza muri APR kuko ari yabisabye kera